mwaramutse neza muyo Yeboka inzira igikuzimu ako nkayoboka ari wowe yinyoboye kabere mu isega gipfisi ubundi uyu mugabo azicyatuje uranyumvira badi no kubita umugabo naryo n'indi shit wambwa bafunga bafungura funguzo nshashya bacuri kumvikane icare hariya mwese nago muzi cyatuzanye hano mwaramutse neza muyo Yeboka inzira igikuzimu ako nkayoboka ari wowe yinyoboye kabere mu isega gipfisi ubundi uyu mugabo azicyatuje uranyumvira badi no kubita umugabo naryo n'indi shit wambwa umva we reka nkubwire mwese mucicikaho kandi wakagabo ufite amagambo kana n'umuganda ujye ukora wowe ukeneye gufungwa wowe bafunga bafungura funguzo nshashya bacuri kumvikane icare hariya mwese nago muzi cyatuzanye hano ntacyo n'ibintu byiza perezida yatugejejeho ngo mubizi nimumfashe tumuhamaye umwe muri mwebwe nahaguruka kitubwira icyo bamugejeje sanjye sinabona njye ko mushimira umubyeyi wacu ngo ubu ngiye ninjira njya muziranye nkahita nkora ku gikuta inzu yose ikahita yaka none ushaka byagera kuri televiziyo hari amakuru nkabona n'abandi bantu ari kugenda akora neza ibintu nataguciye mu ijambo mana nyine ngo manshwa byose mumfashe dushimire umubyeyi wacu perezida Paul Kagame ngiye iwanjye umutwe wanjye ugiye kuzameneka ngo ndavuma amazi ariko wasaka yatugiriye neza iratuzanira amazi mu rugo iwacu ubu ngubu mvoma ku masaha mwoza ibyombo ku masaha sharekera kuvuga nanjye mbanze mushimire igihe dufite n'igitoya sigaye neza urutoki kandi mbere nararuhingaga rukanyumiraho ariko kubera gukoresha ifumbire iva ku nka y'amazi n'abana banjye babyimbye amatama n'amateye n'amatama ikintu cyanyanya oya nanjye winiganisha mu twabaga muri nyakatsi imvura igwa tukanyagirwa ubu usigaye tuba mu batu dufite umudendezo mwanyeganya ijambo ntasimiye perezida Paul Kagame watuzaniye igihe nk'umunyarwanda mu gihugu cyacu mureke mushimire kubw'ibikorwa byiza yadushyiriyeho ibikorwa remezo rwose biri kugenda ku gihe reba nk'ubu ngubu yadushyiriyeho umuhanda mwiza dusigaye tugenda mu muhanda w'umukara kandi imbere twagendaga ivumbi ritwika ngo tumuhe amashyi uye kutavuga nta kintu yakugejejeho mumbarize mumbwiri reka tubivuge kavugisha inuri bireba nta munwa mfite hari ene yanyunze gayenera umugina abandi bari muri ginka wowe uri mu ihane Kristo bapeza kipa pipe kugemeza kunze akazura zara amazi iminsi mu bituro bitoranye ku gituro bitegeje katumbuka bigete mutapfuna warutambara bamwe ibyo bitapfura nta tumwanya nge umwana tushate nawo mwitaho umuntu ajya gutamba kujya guteni gutarama nasinze bagicango ndaza mu nama ho kugira muteni mukaba mucicikaho ngo twumvikane nta muntu ufite ikibazo dufite njyewe ntakivuge njyewe mugabo nagaje ko umugabo umugara shanda ukora umugara ukorera ku mubiri wanjye jari twaye mfite amajagura wari uyijyanye nari ngiye gukora umuganda ku mubiri wanjye rega ijya kurishera ku rugo ihera ku bwatsi wowe ubu se nka perezida Paul Kagame yamaye igiye kurishahera ku rugo cyahera ku bwatsi ariko njye icyo nzi ko umuganda ndawukora ku mubiri wanjye ubuse reka nkumbaze uretse mwibarize niba ukora umuganda reka nze ndebe uvuze umubiri wawe abandi bakora umuganda w'igihugu bakora imihanda reka nze ndebe ku mubiri wawe niba ukora neza shanda ukora ibyo tutabigiyemo umuganda ukora wapi reka fata ko koko shaka tubanze turebe banze kuramo iki kibaye banze kuramo iki kibaye gikuremo mbanze ndebe ibi ni ibiki Simana y'umuganda ahantu iyi ni imibi ivamo Yesu we nizangwa usanga ngo ni mara ibi ni ibiki cyane uduteza amarari hano hasi yewe we ntabwo njye umuganda uyu rwose ni umuganda uyu ni umuganda umuganda rwose nawukoraga njye umuganda njye Ubwo rwose byagenze nawukoraga yesu umwami si yandagaye mumureba yo oya nta kibazo umuhanda urahagera ese ubu ntabyo wari uzi reka umuhanda barawuhashyize perezida ibikorwa byose yatugejejeho
oya fata akamoto urahita ungeraho ndi mu nama buretse. Aro sheri nunangira ifumbire perezida yamaye ngo ifumbire izagima ariyo nzajya mfumbiza urutoki rwanjye nuyitange pe reka mve mu nama nza tubivugane. aro ariko ibyago bigura abagore bigaramiye ngo nengo ko umuturanyi yari yarandagije irapfuye Nimira byo sheri ngo ntabwo yarakaza. uyu mugabo tumufashe iki? ubu si utamushima ninde